ngaha turaje nyagasani twitabira ingoma y'urukundo ku izina ry'Imana Data na Mwana Roho Mutagatifu. Amen. Amahoro bana b'Imana, ni muhumure, Imana iradukunda. Ije kutugera neza kuri uyu wa mbere w'icyumweru cya 2023 mu byumweru bisanzwe, tariki 9 Nzeri 2024. Ngaha amasomo ajya gutwegereza Imana, dukunda Imana, Imana dukunze mbere. Isomo rya Biblia ya mbere Paulo mutagatifu yandikiye Abanyakorinti, umutwe wa 5 umurongo wa 1 kugeza ku wa 8. Bavandimwe, inkuru yaramamaye hose yuko muri mwe hari ubusambanyi, ndetse ubusambanyi bukabije butaraboneka no mu banyamahanga. Baravuga ko umwe muri mwe atunze mu kase, none mwe muritera hejuru aho kuba mwaragize ishavu ngo nyirugukora ibyo abirukanwemo. Njyewe rero nubwo kubw'amaso mbari kure, ku mutima turi kumwe, nkaba nararangije gucira urubanza wakoze aya mahano nkaho nahibereye. Ngaho rero nimukoranire mu izina rya Nyagasani Yezu Kristu, maze kubasha bwe nanjye mbashyigikiye uwo muntu yegurirwe Sekibi ngo ababazwe muri ubu buzima, maze hazazarokoke ku munsi wa Nyagasani. Ibyo mwiratana ntabyo. Mbese ntimuzi ko agasemburo gake gatutumbya ifu yose? Nimwiyinyuguzemo rero umusemburo wose ushaje, kugira ngo mubone kuba nk'umugati mushya udasembuye. Koko Kristo rero nta mapasika yishweho igitambo. Niduhimbaze rero uwo munsi mukuru tudakoresheje umusemburo ushaje ari wo ugira nabi n'ubukozi bw'ibibi, ahubwo dukoresha imigati idasembuye ariyo ubumanzi n'ukuri. Iryo ni ijambo ry'Imana. Zaburi ni ya 5. Uhoraho, gerura ubutungane bwawe unyobore. Uhoraho, tega amatwi ibyo nkubwira, ushishikare kumva amaganya yanjye. Uguka ijwi ryanjye rigutabaza, mwami wanjye kandi Mana yanjye, ni wo ntakambira. Ntabwo uri Imana yuzurana n'ikibi, umugome ntiyakirwa iwawe, umunyagasuzuguro ntaguhinguka imbere. Uzerana n'abagizi ba nabi bose, ukarimbura abanyabinyoma. Umuntu wese w'umuhendanyi cyangwa umwicanyi, Uhoraho ntabwo arebana nawe. Uhoraho, gerura urumuri bwawe unyobore. Nyagasani Yesu nabane namwe. Amagambo mu Ivanjili Ntagatifu uko yanditswe na Luka, umutwe wa 6 umurongo wa 6 kugeza ku 11. Muri icyo gihe, ku wundi munsi w'isabato, Yesu yinjira mu isengero arigisha. Ubwo hakaba umuntu ufite ikiganza cy'iburyo cyumiranye. Abigisha bategeko n'abafarizayi baramugenzuraga ngo barebe ko mukiza ku munsi w'isabato, maze babone icyo bamurega. We rero amenya ibitekerezo byabo, abwira uwo muntu wari ufite ikiganza cyumiranye ati, haguruka uhagarare hano hagati. Arahaguruka, arahagarara. Nuko Yesu arababwira ati, reka mbabaze, icyemewe ku munsi w'isabato ni ikihe? Ari ukugira neza cyangwa ari ukugira nabi? Ari ugukiza umuntu cyangwa se kumwica? Nuko bararanganywa amaso, maze abwira wa muntu ati, rambura ikiganza cyawe. Abigenza atyo, ikiganza cye gihera ko kirakira. Ariko barabisha, basigara bashaka uko bagenza Yesu. Iyo ni Ivanjili Ntagatifu. Bayoboke b'Imana, nimugira amahoro. Aha tugeze ni kuri buri munsi. Uze kuva kuri buri munsi wahindutse. Kuko kenshi hari igihe tujya gusenga, twagerayo aho kugira ngo tuveyo twahindutse, bamwe bakava bahindanye. Nyamara Yesu icyo aba yifuza ni uko natwe twamukurikira kandi tukamukurikiza. Buri wese rero mwifuje kuza kuva ahangaha afite amahoro yahuye na Kristo, kuko ni intego yacu. Kiza kubera ko wowe na Kristo ni ukuzamwereka abandi, uzahura n'abandi kandi muhuze. Nawe kizakubwira ko wagiye gusenga, wagiye mu isabato, ariko ukaba utigeze uhura na Kristo. Ni ukuzavayo uri gushwana n'abandi, ufite amatiku, ufite amakimbirane, wuzuye amanyanga, ubugome, ubwambuzi, kunenga, kunegurana, n'ubundi bugizi bwa nabi, ngo kuva mu kiliziya wuzuye ibyaha aho kujya mu kiliziya ukaza kuvayo koko umeze neza, utunganye. Ndakwifuriza guhinduka aho guhindana. Yeza kugirire neza, nanyangire neza, twese atugirire neza, aka kanya gasana duhaye tugakoreshe neza, bityo numva ijambo ry'Imana kandi nishyire hehe mu bikorwa buri munsi. Nyuma kumva Ivanjili tumaze kwakira uko yanditswe na Luka, aho batubwira Yesu
uko yasubiye mu isabato bitwere ku buryo Yesu yari afite akamenyero keza ko kujya gusenga ku munsi w'isabato. Batubwiye rero uburyo abafarisayo n'abigishamategeko bari bamuteze bareba uko yagira neza kugira ngo bagire bate babone ibyo bamurega. Yesu rero akije umuntu wari ufite ikiganza cyaremaye. Iki kiganza kirerekeza uburyo tudakora neza. Yesu rero yaza aje kudukiza nuko ari tugatangira tugakora neza. Ibi rero bibabaje abigishamategeko n'abafarisayo bari bateze Yesu imitego. Twongere twibutse iki isabato ibereyeho. Isabato n'umunsi wa Nyagasani, le jour du Seigneur, n'umunsi wo kugera neza, n'umunsi w'umukiro, n'umunsi wo gutanga imbabazi, n'umunsi wo kubohora, n'umunsi wo gukiza. Rero Yesu mu gusubiza abafarisayo akiza uyu muntu waremaye ikiganza arifuza gutubwira ko nta munsi n'umwe Nyagasani atagera neza. Imana ntishobora kugira ikiruhuko cyo kugera neza. 24:24 Imana ibiri gukora neza. Naho njyewe nkavuga ntijo ntiwo ndakora neza, undi munsi ngakora nabi, cyangwa nacunga batari kundeba abantu, ubwo ngatangira ngakora nabi, nyamara ijisho ry'Imana ryo rirakureba. Na niyo mpamvu Imana kwidahema gukora neza buri munsi nawe nanjye, ntitugahema gukora neza kuko Imana iraturuzi. Nubwo bagenzi bacu batatubona, Imana iraturuzi gukora neza buri munsi, kuko umunsi w'Imana ntagiye Nyagasani agakiza. Ku isabato iminsi yose Nyagasani agira neza arakiza. Nawe rero rambura ikiganza cyawe, ikiganza gishushanya uburyo dukora imirimo dukora, uyereke Yesu iminsi yose ukore neza, nicyo Nyagasani agusaba. Nyuma yo kumva rero igisomo ry'ivanjiri ritwibutsa ko Nyagasani igihe cyose aba ari kutugira neza, kandi nanjye akansaba kugira neza abandi. Tunyarukire ku isomo rya mbere twazirikanye, ibaruwa ya mbere Pawulo Mutagatifu yandikiye Abanyakorinti. Twibutse ikibazo cyari kiri Korinti, ikibazo cy'amatiku, amakimbirane, urwango, inabi, amacakubiri. Ibi byose byatumaga umuryango w'Imana ucikamo igikuba, ntibumvikane, ubwumvikane buke, amahoro yarabuze. Ariko uyu munsi twazirikanye n'uri ikibazo kiremereye cyari gihari, giteye impungenge, giteye nanjye kuvuga ishozi, amahano y'ubusambanyi. Pawulo rero iki kibazo kiramubabaje, na niyo mpamvu yibaza ahubwo abo kitababaje uburyo babayeho. Kwabazwa n'ikibazo kiri ahangaha i Korinti giteza amatiku, amacakubiri, amanyanga, ikibazo cy'ubusambanyi bukabije. Pawulo arasoza iri somo atubwira umuti w'iki kibazo, ubumanzi ndetse n'ukuri. Nubifata igihe ukagendera mu kuri, uzacika ku busambanyi, uzacika ku ngeso mbi, uzacika ku kwiyandavuza, kuba imanzi, kuba indahemuka, kugenda neza mu kuri kw'Imana, kuyoborwa n'Imana, kuyoborwa na Roho, aho kuyoborwa n'umubiri. Mu gukomeza kuzirikana kuri aya masomo, reka maze nkubaririye inkuru. Hagati aho ufata agatambaro kawe, kuko hari igihe waza gukenera kwihanagura nk'amarira n'ufatwa n'ikiniga, dore ko hari abantu bagira amarira hafi. Bibaye ngombwa wafata agatambaro kawe hafi, nukenera kurira, nukenera emosiyo zigufashe ikiniga, amarangamutima akabenshi, uze kwihanagura. Umunsi umwe gikore cyane muri Afurika, ngo urugo rwa Yohani, rwa rugo rw'intangarugero, bari bakize cyane. Yohani rero umugore yitwaga Mariya, bari intangarugero mu ngo zose zabaga muri paruwasi yabo, ngo nibo bari bahagarariye abandi muri paruwasi, ndetse hanajya n'ugira ikibazo akaba bajya kumwunga, bashinzwe gukemura amakimbirane, amatiku, kugira inama ingo zindi ari zibanye neza n'izibanye nabi. Hose bageragayo akabitangira bakita ku ngo. Ngo Yohani rero akaba yari afite uruganda rukomeye cyane, yari afite inganda, noneho by'akarusho mu bukire bwabo, amakonti apfinigiye y'amafaranga by'akarusho, noneho ngo bari bafite ngo amazu akodeshwa ngo ku buryo buri kwezi inzu imwe yari amadorari 1,000. Ubwo noneho umugore wa Yohani akaba ari wari ushinzwe kubarura, gufata amafaranga y'ubukode kugira ngo arusheho gusigasira umuryango we neza, ubwo banaho neza, nta makimbirane, nta matiku, mbese babaho mu mahoro, izindi ngo zose zikaza yinza gukora urugendo shuri ku rugo rwa Yohani na Mariya. Kugeza nubwo kubera urukundo bari bakundanye bavugaga bati Jean Marie, urugo rwa Jean Marie, Yohani Mariya, amazina yombi ukuntu yafatanye bigahurirana byatangazaga abantu bakarushaho kunezezwa no gutembera muri urwo rugo no kugana urwo rugo. Igihe rero cyaje kugera mu bihe bitunguranye, bagiye kubona, babona abayoboke b'Imana bamwe, babona Yohana atongeye gukandagira mu kiliziya, ndetse ubutumwa yari afite bwo guhagararira abandi
atongeye kugaragaramo abantu bacikiye igikuba haba iki kwa Yohana. Nuko Mariya nakomeza kubyibazaho uburyo batakijyana umugabo wo gusenga ubutumwa bwose yarabwikuyeho yakoraga, bitangira kubabaza Mariya uburyo batakijyana umugabo gusenga ndetse n'umuntu ntiwongera gusenga. Mariya ajya akumva ko inganda zimwe na zimwe zagiye zihagarara, imishinga imwe n'imwe yabo yagiye ihagarara, akabyibazaho. Noneho bitunguranye agiye kureba ku makonte yabo asanga atambutseho bitagangurirwa, asanga ari vide, asanga ari kumuhamagara, asanga ntakiriho. Nuko ariko atangira gukeka ko umugabo yajyanye mu mishinga ko ari kunguka byinshi cyane. Buriya dukomeze twizere Yohana yajyanye mu mishinga. Nuko rero igihe cy'ifungura ry'amashuri kigeze, ubwo abana bagomba gusubira ku mashuri, dore ko abana bigaga amashuri ahenze, abana bakwa Jean Marie bigaga amashuri ahenze. Nuko wa mugore anyarukira ku mazu yabo aho agombaga kujya gusaba ubukode kugira ngo abashe kurihira abana be mu mashuri akomeye, dore ko buri nzu yabaga yanditseho ngo Chez Jean Marie, kwa Yohani Mariya. Icyatunguye Mariya ajya gusaba ubukode asanga inzu ya mbere cya cyapa cyari cyanditseho Chez Jean Marie, inzu ya mbere yanditseho kwa Yohani Paulo, iya kabiri yanditseho kwa Yohani Petero, iya gatatu yanditseho kwa Yohani Alice, indi yanditseho kwa Yohani Jeanne, izindi zose zigiye zandikwaho ngo kwa Yohani, agashyiraho izina ry'umugore wundi, hariho icyapa izina ry'undi mugore. Mariya ajya kwireba asanga yibuze, asanga hariho izina ry'umugabo ariko hariho irindi rishoreyeho. Nuko Mariya agize ngo abaze impamvu bajya bimura ibyapa bakayandikaho andi mazina abagore, abakobwa n'abandi bose atarazi, baramuseka cyane, baramukwena, bamwe bafata imihoro ngo bamukubite bamuhondagure, abandi bamuteme, nuko bamuhindira kure bamuha urw'amenyo. Ubwo baza kumuhishurira impamvu y'ibyo byapa byahindutse, ko umugabo we bajyaga bamufata mu nzu z'abandi, iyo bamufataga kwa Petero, Petero yahitaga yiyandikaho iyo nzu, bamufata kwa Paulo naho akiyandikaho iyo nzu. Nuko baza gusobanurira Mariya ko umugabo we bajya bashaka kumufunga kubera ko yinjiye mu ngo z'abandi agiye guhakora ingeso mbi z'ubusambanyi, buri wese rero agafata inzu ye bitewe n'uko amufashe mu rugo rwe. Nuko izo nzu zigenda ziba ingwate zityo, uwo afashe ntamwishyure nawe akiyandika kuri icyo cyapa, akiyandika ku iyo nzu. Nuko inzu zose ko zari 10 zirafatwa kubera amadeni yose Yohana atagiye yishyura. Umugore yumvise ko nta nzu ye ikibarizwa mwaho atakirimo, ko n'umugabo ahubwo byari hafi kumufunga ko yacitse. Nuko Mariya nakizwa n'amaguru byibuze ngo agume muri ya nzu yiwe akomeze kurera abana. Ubwo hagataho nyine abana ntibaba bagikomeza amashuri kubera ko amafaranga ntaho bari kongera kuyakura, aho gusanga inzu ye hariho icyapa Jean Marie nk'uko byari bisanzwe, asanga hariho icyapa cyitwa Jean Pro, iyo pro ikavuga ngo prostitue, ngo inzu y'indaya. Iyi ni inzu ikorerwamo umwuga w'uburaya, Jean Prostitue, inzu ikorerwamo umwuga w'uburaya. Ubwo umugore asanga ya nzu babagamo ibintu bye byose babishyize hanze, yafashwe nyine na ba nyirayo bose bafite ibyapa by'iyo nzu yabo byigaruriye. Ubwo Mariya na Yohani ntibongeye kubonana, bagenda intatane batyo, abana barashwiragira, urugo rurashwiragira rutyo kubera ko rwafashwe. Yohani Mariya ahinduka Yohani Pro, nk'uko urugo rwa Yohani na Mariya rwarangiye bari kurupima ku biro, ku munzani, ku ikoroboyi, rwari urugo rw'abakristu none rurangiye ari urugo rw'indaya. Indaya rezo zihakambitse zararwigaruriye. Bayoboke b'Imana, Yesu Kristo akuzwe. Aya masomo njye nawe nyuma kumva ukuntu Yohani Mariya ahinduka Yohani Pro, uze gukomeza nawe wibaze aho urugo rwa rugereye muri ino minsi. Tujya kuzirikana ku bintu bitandatu biza kugufasha kongera gutekereza niba koko urugo rwawe rwarahindutse cyangwa rwarahindanye. Icya mbere turazirikana kuri ibaruwa y'i Korinti Paulo yatwandikiye. Ubwo abantu benshi wongeye kuguhishurira ibanga ngo hari ibintu bibiri ngo inshuti zitajya zisangira, ngo zishobora gusangira inzoga zigasangira ibiryo, ngo ariko ngo hari ibintu bibiri zitajya zivugana. Mu cya mbere uko imwe ibona amafaranga, ubukire, ubukungu. Mu cya kabiri inshuti zitajya zivugana
ngo nuko buri wese abanye n'umubiri we n'irari ry'umubiri uko arangiza irari ry'umubiri ngo ntabwo zijya zivuganaho. Nawe kongera dutekereze icyaha cy'ubusambanyi, abantu benshi ntabwo bajya bakivugaho. Ese ni uko kidakorwa cyangwa wasanga tugitinya? Ukagitinya iby'inyuma ariko imbere ugira ute uri kugikora? Ngira itegeko rya gatandatu, amategeko y'Imana, ntuzasambane. Uzasanga abantu benshi twarahindutse nk'uko kwikora ntibari bameze. Ushobora gusanga urugo rwawe rwarahindutse Korinti, rwari urwa Yohani Mariya, none rwahindutse rwa Yohani Pro Prostituwe, inzu y'indaya, ubugambanyi, amatiku. Twongere dutekereze ahantu ibibazo bituruka. Ikibazo cy'amatiku ahantu kiri guturuka, uzasanga ibigo byinshi biri gusenyuka kubera ikibazo cy'uburaya, kubera ikibazo cy'ubuhehesi, kubera ikibazo cy'ubusambanyi bukabije. Amahano akorerwa aho ngaho, ibigo bigasenyuka, amavuriro agasenyuka, imihamagaro igasenyuka, abihaye Imana nanjye kuvuga bagasenyuka, abashinzi ngo bagasenyuka, za gatanye zikavuza ubuhuha kubera iki kibazo kituremereye. Pawulo ari kuvumbura, Pawulo ari kutwerekezaho ikibazo cy'ubusambanyi bukabije. Ikibazo turi guca hejuru kitaba gishingiye aho ngaho, ubusambanyi bukabije. Iyi baro y'Abanyakorinti igufashe nanjye mfashe kongera kureba ahantu amatiku ari guturuka n'amanyanga. Wasanga bamwe muri twe batwihishemo, bari gukora izi ngeso mbi cyane zikarakaza Imana zikabaza Imana. None amatiku ni yose, ubugambanyi ni bwose. Icya kabiri kwazirikana, uzafate nka interview ubaza nk'abantu bashakanye ati, ni irihe kosa rikomeye uwo mwashakanye gukorera mukamwana atandukana wenda rigakubabaza bikomeye? Azakubwira ati, ni ukunca inyuma. Babyeyi, ikibazo cyo guca inyuma kirakomeye, kuko abantu benshi ingo nyinshi bazishyize kwa Pro, kwa Jean Pro, none koko zigeze aharindimuka. Umugabo ntakivugana n'umugore kubera ko ingo zaba zishyize kwa Jean Pro. Amakimbirane yose mu rugo kubera iki? Ingo zacu twazishyize kwa Jean Pro, kwa Yohani Pro Prostitution. Ubwumvikane ntibuke. Pawulo yari aradusaba mu icyo kintu ubusambanyi bukabije, guca inyuma, gusenya imihamagaro y'abandi. Ibyo byose ni ibintu bizana amatiku n'amanyanga. Ongere reba ahantu amanyanga ari guturuka: mu rugo rwawe, mu kigo cyawe, aho uba, muri gurupu urimo. Ushobora gusanga ikibazo cyihishemo. Mubyeyi, cya gatatu njye kukubwira gishobora no kugutungura. Uzi ko abantu benshi harimo n'abaganga badushishikariza kurwanya icyaha cy'ubusambanyi, kuko ariho hinjirira indwara zandura, mu busambanyi. Izo ni za sida, mburugu, imitezi n'izindi ndwara nyinshi cyane zandurira mu mibonano mpuzabitsina. Ariko mubyeyi, akantu njye kuvuga cyo turongo dutatu, bakaza kwibagirwa ko hari ubundi burwayi butari ubw'umubiri bwandurira mu ngeso mbi y'ubusambanyi, uburwayi bwa roho, roho mbi. Uzi ko amashitani menshi ahererekanywa kubera icyaha cy'ubusambanyi? Buriya indaya zihererekanya indwara z'umubiri, ariko nanone zihekanya indwara ya roho. Iyo Yohani agiye kwa Tereza agahaca ikiraro akajya ku buriri butari ubwe, yandura nyine izo ndwara za Tereza. Tereza agafata kuri izo roho mbi zivuye muri Yohani, Yohani nawe agafata kuri izo roho mbi zivuye muri Tereza, ubuzima bwa bombi bukarushaho kuba umwaku. Ngaho nawe kuri iyi foto, bitewe n'abo mwabonanye, bitewe n'abo mwaryamanye, bitewe n'abo mwakoranye ingeso mbi z'ubuhabara, ubare nanjye kuvuga ngo ufate karikiratrice, ubare uri umubare wa roho mbi umaze kwandura, umaze gushyira iwawe. Roho mbi, roho mbi, uburyo zisakari iwawe kubera abantu bose wagiye winjiza iwawe banduye bandavuye. None koko aho ngaho niba biparitse mu mutwe wawe, mu mutima wawe, Imana ikabura ahandi kwigwa, kubera ko roho mbi nyine zarahigaruriye. Nibwo uzasanga aba Yohani bamwe, wowe nanjye twuzuye roho mbi z'umushiha, ubugome, uburakari, kandi bitari byigeze. Njye rutekereze ku rugo rwa Yohani uburyo bari babanye neza, ariko iki kibi, iki cyorezo kigiyemo, aya mahano y'ubusambanyi amaze kujya mu rugo rwabo, ubuzima buhita buhinduka, ubusambo bukaza, umuvumo ugahatambuka, ibintu byabo byose bigatekimbira. Nguko urugo rwa Yohani na Mariya, roho mbi zirwibasiye zikarurangiza. Kubera iki? Yohani yagiye avana roho mbi, roho mbi kayivana hirya, inda kayivana mu kigunda, inda kayivana mu gihuru,
akayivana iburengerazuba burasirazuba amajyepfo amajyaruguru kaza kuranya urugo rwose rwuzuye rohombi za rohombi yasaruje mu bigunda no mu bihuru zose zuzuye inzu yabo. Mujyaka kandi urakumvise ko mu ngeso mbi z'ubusambanyi handurira izindi ngeso mbi nanone zo kwa Sekibi amashitani. Icya kane twazirikana mu mubyeyi we ni uko icyaha cy'ubusambanyi gukamuramo ubuntu bw'Imana, ubwiza bw'Imana, wajya gusenga ukumva bidafashe, wajya kuririmbira Imana ukumva bidafashe, wajya mu kiriziya ukumva ntibifashe. Kubera iki? Cyagukamuyemo ubwiza bw'Imana, cyagukamuyemo inyota y'Imana, usigaranye gusira ry'umubiri kuko nyine Imana wiyimye umwanya. Icyaha cy'ubusambanyi kikukamura mu bwiza bw'Imana. Nibwo uzasanga nyine uwari Yohani Mariya ahindutse Yohani Pro Prostitute. Hari ubwoko bwinshi bw'ubusambanyi bweze muri iyi si. Umuhanga niwe wavuze ati gusambana ni ukwikunda, ni ugukunda umubiri wawe kurenza gukunda abandi, ni ukwanga Imana. Ni icyaha kitwangisha Imana, kitwa twangisha n'abavandimwe. Nubwo akenshi bamwe bashobora kukitwaza ngo ni urukundo rwihishe inyuma, ariko ari urwango. Buri wese rero azirikana ubwoko bw'ubusambanyi yumvise impanuro za Pawulo. Imijyi yacu yahindutse Sodoma ndetse na Gomora, amacakubiri dufite kubera uyu mwiryane, aho Sekibi anyurira ashaka kutwibagiza Imana. Uko niko bamwe bishimisha ariko bari gushimuta, bamwe barishimisha bari kwishimuta. Ugashimisha umubiri, ugashimisha umubiri wawe, ariko ejo n'ejo bundi bikazarangira uri kwishima, uri kwishimuta. Nk'uko bizarangira utakaje imbaraga, imbaraga saro igimana ukabizinuka ukabyanga. Icya gatandatu wambyeyi, nk'uko bizarangira wari wacyuje ubukwe bikaza kurangira nyine ucyuye amarira. Ba Mariya bagatahana amarira, bakazerera, ingo zigasenyuka, imihamagaro igasenyuka. Kubera iki? Ubusambanyi bukabije. Wongere urebe urugo rwawe ushinze. Ese wasanga nawe rumeze nk'uru rw'Ikorinti, y'ikomenota y'Ikorinti? Wasanga umuhamagaro wawe nawe warabaye nk'uw'Ikorinti? Kubera ingeso mbi uhakorera, kubera ingeso mbi zikubuza Imana, kubera ingeso mbi zikubuza kwegera Yesu, cyane cyane ingeso mbi y'ubusambanyi. Nuko rero urugo rwatangiye ari urw'intangarugero rukazarangira rutakiriho, rwarasenyutse. Mwatangiye muri abakire, muri abakungu, bikazanya muri kugenda mu mukungugu nyine, bikazarangira muri abahanye, muri abatindi, arimo abakene mu mwisho. Kubera iki? Ubusambanyi, ubusambanyi bukabije. Hari imvugo igira iti ngo igifashwe n'icyo gisambo. Buri wese yisuzume, ni iki kiri gusenya urugo rwa muri ino minsi? Ni iki kiri gusenya umuhamagaro muri ino minsi? Ni iki kiri gusenya gurupe muri ino minsi? Ni iki kiri gusenya ingo nyinshi muri ino minsi? Niwe isuzume ugasanga hari aho watsinzwe, uzamura ikiganza hejuru. Icyo kiganza cyawe gikorera Nyagasani. Ibiganza byakoze kuri Yesu umubyeyi ntibikorakora, ibiganza byakoze kuri Yesu ntibimena amaraso, ntibikora ku ngeso mbi. Buri gihe bikora neza kuko ikiganza Yesu arambuye gitanga umugisha, kigakora neza kuko ikiganza cyakoze kuri Yesu ntigikorakora, ahubwo gikora neza buri gihe. Mbese Imana ibahe umugisha, Imana Data n'Umwana na Roho Mutagatifu. Amen. Padiri Masumbuko na Disilasi wa Diyosezi ya Cyangugu.